Uwiteka aravuze ngo nyamwanga kumva ntiyanze no kubona umuntu wese urimbutse arizize ngo yabashyize amategeko imbere abereka ibyo akunda n'ibyo yanga abaha umwana we arabambwa kugira ngo umwana w'umuntu abohoke ngo abataramwumviye rero nibahannye abatamuzi bo nta rubanza afitanye nabo nta n'ibyiza afite nta n'ibyiza bafite imbere ye ntazabazura bazamera nk'abo kwa no abamuzi rero ntibamwumvire nibarimbuye bazashya kandi ntizabatabara kandi ntibanapfe kuko urupfu ruzaba rwakuyeho murebe Yesaya 66 murongo wa 24 bazaba ari inyo zuzuye amazi ashyushye cyane nk'uko ibyaha bisumbana ni no kumo n'umubabaro n'ububabare bwabo babo bantu barimbutse buzasumbana ngiye kurivuga nibwo noneho numvise imbaraga ikomeye nk'amashanyarazi inyirukamo umubiri wose noneho amvugiramo ntangira noneho ni ukuvuga ngo iyo mbaraga yamaze kungeramo natangiye noneho guhinduka ubwo rero barangije baturiza imodoka batwicazamo polisi baradukikiza wa mugabo ubwo bamushyize imbere ntitwongeye kumenya ibye baramujyanye tugiye uko batwambika amapingu ubwa mbere nari mbonye amapingu sinarinyaze bakayambika bakatwambika akifungura bakayatwambika akifungura ku nshuro ya nyuma haza ijwi rivuga ngo mana tubabarire tugere tube imfungwa za kristo ariko tugereyo tugaragaza ko turi imbohe za yezu ubwa ya nyuma na nyuma hari abana nyine bari bayambitse agera yibakiye afite tugera mu imbere y'agashu noneho uko yifunguraga abapolisi twarabwiraga nimwakira amapingu yanyu bahinda umushyitsi bati mubona twatwaye bose muho twajyanye bose kubwo umutekano ni ubwa mbere tubonye abantu nk'abo barangira bavuga imana abamarayika ariko ntibahingutsa yesu kuko ye baramutinya n'ibishoka ni ukuvuga ngo rero hano wumvise ko indirimbo twatangije ari ndagukunda yesu mwumvise ukuntu twagiye tubana nawe ukuntu imana yagiye iduhugura mwumvise noneho rya sengesho rya data wa twese uri mu ijuru mwumvise noneho iriya ndirimbo uruwera no mu ijuru bavuga uruwera urumva twe n'imana yo mu ijuru kuko ni marayika wundi urimo udutuma yesu na se kuko hano mwiyumviye ijuru uwo ryayitegereje arabonetse ni yesu na se udutuma rero urumva ntabwo rero noneho tubashimire mwese abadukurikira aho muri hirya no hino ku isi tubasabira umugisha w'imana n'iby'agaciro kuba twongeye kubana kuri uyu mwanya turi ku Ihumure TV nge Ndikuzo Emmy si ubwa mbere tubanye mu biganiro by'Ihumure TV n'uyu munsi twongeye kubana n'umugisha n'iby'agaciro gakomeye uyu munsi rero ahantu mutureba twicaye ndi kumwe n'ababyeyi babiri bafite ubutumwa imana yahaye bagiye gutambutsa kandi bugomba kugera ku isi hose twicaye mu karere ka Nyanza mu murenge bari buze kuvuga ntibuka uwo ari wo hasi ahantu kure mu kagari ntibuka icyo nzi cyo nuko nagiye ibirometero bitari munsi y'ijana na 150 hanyuma rero bari buze kuba batubwira uwo murenge n'akagari hanyuma baze kuduha mesaje bari buze kwivuga amazina hanyuma mwe mudukurikira mbasabira umugisha w'imana buri munsi ko mwemera gufata uyu mwanya kugira ngo mukurikire ibiganiro byacu twarahumurijwe hanyuma natwe duhumuriza abandi hanyuma rero ubutumwa bwiza buzabwirizwa isi yose kandi koko ni ngombwa kristo azahera koze igihe kirageze igihe kiri hafi gusohora kandi isi irahenebereye abantu benshi barasinziriye ntibabona aho isi igeze munyemere rero nsabira abantu bose umugisha badukurikiraho muri hirya no hino hanyuma nze kwakira bano ba mama batanga ubutumwa nk'uko imana yabubahaye ndasenga nsaba mwuka w'imana kugira ngo abane nabo muri iki kiganiro kandi namwe abaho umugisha aho muri munyemerere tubanze dusenge
Data turagushimye kuri umutunzi w'imbabazi, tugushimye kuri inda kwawe n'ubuntu bwawe no kugira neza kwawe. Kuba turiho ntitubikesha ko twakiranutse cyangwa ngo dukore imirimo myiza, ahubwo twabihawe n'imbabazi zawe. Amaraso ya Kristo ndahamagara kugira ngo agote ahantu twicaye muri iyi nzu, kuko aya maraso twayahawe kugira ngo abe ay'igiciro, aducungure hanyuma ijambo ryawe ritweze kandi ridukize. Reka mwuka w'Imana amanuke munsi y'iki gisenge aho twicaye, kugira ngo abashe kuyobora abagiye gukurikira cyangwa se abagiye gutambutsa ubutumwa. Ntaba ari bo, ahubwo mwuka w'Imana akorere muri bo. Cyo duheza ni imyuka mibi no gukora kose kwa Satani, kugira ngo haze kugaragara ubutsinzi no gukora kw'Imana. Urakoze kugiye kubana natwe muri uyu mwanya, kandi urakoze ku burinzi bwawe no gukora kwawe ibyo biza kugaragara muri iki kiganiro. Abantu bose badukurikiye baho umugisha bari hirya no hino ku isi, abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bari ku mugabane w'u Burayi, bari muri Amerika y'Epfo, bari muri Canada, abari Australia, bari ku mugabane wa Aziya, abari muri Afrika, by'umwihariko bari hano mu Rwanda. Mwese muhabwe umugisha n'Imana. Data baho umugisha mu butunzi bwanyu, data agendereye imiryango yanyu, abarwaye indwara zidakira data bakize, kuko ni umubyeyi mwiza kandi ni umunyembabazi. Icyubahiro kibi cy'Imana mu izina rya Yesu Kristo urakoze. Amen. Munyemere tuze kwakira aba mama, hanyuma baze kutubwira message cyangwa se ubutumwa Imana yabahaye. Ndagukunda mwami, uziko ngukunda. Ndagukunda Yesu, bihebuje rwose. Ndagukunda Yesu, nawe urabizi. Imirimo yanjye izabyerekana. Nishimye rwose bitavugwa. Ibyishimo byanjye ntawabirondora. Ndareba ubutunzi buri mu ijuru, nzagabirwa nawe kubw'ubuntu bwawe. Yesu mwami wanjye, niwe nkesha byose. Arugucungurwa ari n'ubugingo. Zakoje ziteka muririmbire, kukubu nubgawe kandemye umutima. Naguha nyanande mucunguzi wanjye, uhora ni neza ntugiri mpinduka. Zajya nguhimbaza nkubahirize umutima wanjye wuzuye ibyishimo. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe niryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibeho mu isi nk'uko bibaho mu ijuru. Uduhe none ibyo kurya byacu by'uyu munsi, uduharire imyenda yacu nk'uko natwe twahariye abarimo imyenda yacu. Ntuduterane mu twoshya, ahubwo dukize umubi, kuko ubwami n'ubushobozi n'icyubahiro ari ibyawe none n'iteka ryose. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe niryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibeho mu isi nk'uko bibaho mu ijuru.
uduhe none ibyo kurya byacu by'uyu munsi uduharire imyenda yacu nkuko natwe twahariye abarimo imyenda yacu ntuduhane mu bitwoshya ahubwo dukize umubi kuko ubwami n'ubushobozi n'icyubahiro ari byawe none iteka ryose data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ubwami bwawe buze ibyo ushaka bibeho mu isi nkuko bibaho mu ijuru uduhe none ibyo kurya byacu by'uyu munsi uduhari imyenda yacu nkuko natwe twahariye abarimo imyenda yacu ntuduhane mu bitwoshya ahubwo dukize umubi kuko ubwami n'ubushobozi n'icyubahiro ari ibyawe none n'iteka ryose amen amen Uruwera wera mani komeye mu gitondo tujye tukuririmbira n'ubukomeye ute ugira imbabazi ingoma yawe ntizahanguka uruwera wera abera bose baguhimbazanya n'abamarayika ibyaremwe byose bikuramye mwami wahozeho kandi uzahoraho uruwera wera ubwiza bwawe nubwo butarebwa n'inkozi z'ibibi uhora uruwera nta wundi mwahwana kugira neza no gutungana uruwera wera mani ikomeye mu gitondo tujye tukuririmbira nubwo ukomeye ute ugira imbabazi ingoma yawe ntizahanguka uruwera wera abera bose baguhimbazanya n'abamarayika ibyaremwe byose bikuramye mwami wahozeho kandi uzahoraho uruwera wera ubwiza bwawe nubwo butarebwa n'inkozi z'ibibi uhora uruwera nta wundi mwahwana kugira neza no gutungana uruwera wera mani ikomeye mu gitondo tujye tukuririmbira nubwo ukomeye ute ugira imbabazi ingoma yawe ntizahanguka uruwera wera abera bose baguhimbazanya n'abamarayika ibyaremwe byose bikuramye mwami wahozeho kandi uzahoraho uruwera wera ubwiza bwawe nubwo butarebwa n'inkozi z'ibibi uhora uruwera nta wundi mwahwana kugira neza
no gutungana. We rero mukagatare bo ni Frida, ni Frida. Aba ngiye kubaha ubutumwa. Jewe Uwiteka yatangiye kubumbwira nari nkiri umwana. Hafi nari mfite imyaka 12. Akambwira yuko azantuma. Ariko noneho simbyiteho kuko nari umwana. Bo bikomeza gutyo kuko nakundaga kumusaba cyane bitewe nuko na iwacu basengaga cyane nanjye nkabona ndamugaye nkibaza impamvu giye ntagenda abandi bagenda noneho bigatuma nsaba Imana ngo nanjye zame kugenda noneho numve uko abandi bagenda uko bimera nkahora nyibwira ariko noneho igihe cyaje kugera giye ngigatagara ngigatagara baramvura nkajya genda noneho ntakigendera ku nkoni ubwo nahise nshimye Imana ariko noneho muri gihe hakaba mwijwi rinyibutsa gusenga noneho naba ntasenze saa sita kuko cyane cyane niho ryakundaga kunza kuko mu gitondo twabaga twasenze kuko urabona ko twaririwe mu kigo kigatagara turerwa na Padiri Filipo mu gitondo twarasengaga na nimugoroba noneho saa sita niho iryo jwi ryakundaga kunzaho njye gusenga noneho nagezaho nkahaguruka nkagenda ngasenga nasenga rya jwi rigaceceka mbo biguma gutyo noneho ngera mu gihe cy'imyaka 20 ijwi noneho rikomeza kumbwira ngo rizantuma none nkavuga se Imana iri jwi ni iryande ko naza umbwira uwo ari we none ndavuga ngo mva rero Mana yo mu ijuru niba iri jwi ari iryawe ni ukuri ntabwo uzantuma angana gutya ngo nkunde keretse byibura afite imyaka 50 niho wantuma nkakunda nuko rya jwi riraceceka ariko noneho nkajya nkunda no gusoma ibitabo kareba ukuntu Yesu yababajwe yakubiswe agahinda kakanyica nkababara cyane nkibaza noneho ndavuga ngo Mana rero ke mbabariza ni ukuri ikintu kigomba ikintu kinandukanya na Yesu kuko nabonaga rwose inzira ye yari kaze cyane umbabarire unkize ibyaha umpe no kubizinukwa undinde kubigenderamo ubwo nakomeje gufi uko ngenda nkura noneho nkajya nihererana Yesu rero Yesu mwana w'Imana ni ukuri ndakwinginze umbabarire ibyaha byose kandi noneho umpe kubitinya kuko ngushaka ko gushaka ndashaka kuzakubona none rero igituma ntazakubona ukinkura imbere kuko ni icyaha kimvaneho ubwo nkomeza kujya senga ko nkura ngenda nkunda kusenga nkayinkegera Yesu nkadijya no mu butayu nkamwinginga mba rero Yesu dore nukuri ndi umwana muto mu ijambo ryawe none ndakwingize ngo unyigishe umpe kuva mu byaha kuko ibyaha nibyo natinyaga ko nabonaga ko ibyaha ibyo bigomba kumbuza kubona Yesu ubinsembeho rwose umpe no kubizinukwa ubwo ni ukuvuga ngo nakomeje kujya musaba noneho nagera aho ngaho rero nkinginga n'Uwiteka Mana idukundire mu ijuru duhe kukumvira turi hano kuri isaragoye uduhe kumvira Yesu kuko cyane cyane nibandaga kuri Yesu ko nabwiraga Yesu dore wabaye muri iyi si wowe uzi kwisi ruhanishe none ndakwingiza n'ukuri ngo uduhindure urukundo umpe kugira ikintu nagirira bagenzi banjye cyiza
kandi noneho umbe kwihangana ibigeragezo na kuko nahuraga n'ibigeragezo cyane nti ibigeragezo umbe kwibona kibisanzwe ariko cyane umbe kugukurikira ko ndagukunda ko nakundaga numvaga nkunze Yesu cyane umbe kuzakubona kuko ndagukunda abe musaba gutyo gutyo komeza kujya mbisaba noneho gera rero ubwo ngura bibiliya gasoma noneho nkareba mu mategeko y'Uwiteka nkareba ngo ngo isabato noneho kandi dusenga ku cyumweru nkavuga se koko noneho ko ndeba ngo isabato ni y'Uwiteka noneho ndabigenza ubwo ni ukuvuga ngo nahise ninginga Yesu rero numva njye ndashaka kukumvira nkumvira n'Uwiteka mpimbaraga zo kunyura mu nzira mushaka ubwo ngubwo ntabwo byatinze nari maze kubona mukuru kano haje umusore w'umudivantiste abari umuntwara noneho nahise mpindura maze guhindura rero ubwo nagiye mu badivantiste nyine kuko jyewe nabatirijwe ahamitwa imwana abiri mu ntara ya mwana abiri muri Filidi ya Gitwi niho nabatirijwe mbo ubwo narakomeje komeza gusenga kugeza noneho ubwo nimutse nzino mu karere ka Huye kuko ni naho kwivuko ubu kuko hari ni Gatagara niho nari nabaye niho narerewe ni naho nabatirijwe muri Filidi ya Gitwi ubwo rero maze kugera ino nakomeje gutakambira Yesu nkamusaba kose nkamwinginga mwami wanjye ndakwinginze ngurambe kuzakubona kuko nicyo shaka ikintu cyose gituma ntazakubona ukimvana imbere bo akabujya musaba kabi akabimpa ngo turakomeza kugeza noneho ubwo mpuye noneho na dativa dativa ntabwo nari muzi kuko hano yewe ino ni kwivuko dativa naho yashatse harya kari mu karere aha mu kahuye turi mu karere ka Huye murenge n'irwaniro nge none mvuka rero nuko rero noneho ndaza kubitana na dativa tukajya tujya gusenga nariko Uwiteka akatubwira ibyo dusengera akamubwira ko we baravuganaga nge nubwo nasengaga ariko noneho namaze gukura jyewe ntabwo yongeye kumvugisha maze kumenya gusenga yabimbwiraga mbere yakanyibutsa mbere maze noneho kwibwiriza gusenga arandika none hasigaye nkajya nsenga kuko tuza gukubitana n'uyu rero tumaze gukubitana tukajya dusengana noneho igihe kiragera nawe ino haza abadivi gutanga amavuna nabajya mu badivi kuko hari umunyagaturika turakomezanya Uwiteka akajya tubwira ibyo dusenya ko twasengeraga kuko bw'Imana ku isi yose bo turangije jyewe rero ngira umwanya wo kujya nihugika kuko nagombaga kwihugika nkinginga Yesu nkamwaka imbaraga noneho uko nabonaga ntumyabyanka avuga koko Yesu rero nta mbaraga afite nkareba kongera imbaraga nyongera imbaraga washatse umugabo se ufite ubwo umugabo warakwigatagara nge nari igicumba nari mugaye nabaye igatagara niho naririwe noneho niho namushatse rero yego ubwo rero nuko mvuga ngo nyuma nibwo naje ino kwivuko nkomeza rero gusenga ariko nkomeza kubana na Yesu cyane bo kajya mwinginga muhendahenda none igihe kimwe mujya imbere rwose ndapfukama
Yesu mbabarira kuko ibyaha rwose ndabona tubabara ibyaha byacu rwose ndisabiye kandi nsabiye noneho n'ikiremwa muntu ku isi yose umuntu wa umuntu wari we wese kuko ndabona rwose pe ntakiranutse kandi hari n'abagenzi banjye yenda bameze nkanjye ndabasabiye bose rero ngo nagezana nijoro nkasenga ubundi nakoga nk'amazi nkavuga Yesu rero dore ndoga n'amazi gusa ariko ndakwinginze kunyogesha amaraso yawe ko niyo nshaka niyo nkeneye umpe kugirana isano n'amaraso yawe n'abandimo nkubura naranduza nk'icyatsi nkamubwira Yesu nahitaga nkora isengesho ako kanya nkabwira ni Yesu rero nk'uko iki cyatsi kirandutse nta n'umuzi usigaye aba ariko turandura mu icyaha undandura mu icyaha mu bugingo bwanjye kandi bisabiye na bagenzi banjye ku isi yose gutyo kuvuga ngo komeza kumusaba pe igero cyarageze noneho mbona yuko ibintu byose Imana yaremye byo bifite nta ngorane bifite ariko ingorane zifite umuntu korona nta kindi nakoze nafashe imisambi y'ibishwanje igitanda se nongeye kukiryama njya hasi ndigaragura girira Yesu rero Yesu mbabarira Yesu tubabarire twingingire iso Imana itubabarire bo kuko noneho nafite ikintu cy'ikiniga cyane ni kuko nariraga cyane narariraga amajyaka noneho ntari buyasubizeyo ngo bikundi narariraga naraye ndira uracyanirwa nsenga muri imbere ndira bigeje saa kumi n'imwe ngiye kumva numva noneho yamarira ese yeyirukana cyakindi cyari kintimba cyari kindi ku mutima gihise kivaho ndavuga ngo Yesu ushimwe kuko numvise ko ari cyankoreye ndavuga Yesu ushimwe ni ukuri ndagushimiye ubwo rero ni ukuvuga ubwo ndangije gusenga mbese ubu umeze kimwe n'abandi ntanumenya ko ibyo ngibyo bifite ubundi hoya ni wowe ubyimenyerawe n'imana yawe ubwo rero dativa ubwo urumva ko twakubitanye nawe rero yabibwirira kuko ngiye amayerekwa araza kuza nyuma njya mu mayerekwa ariko murumva ko nigaraguye hasi mu misambi nsabiye imbabazi ngo atubabarire ibyaha byacu kandi adusabire imbabazi none bakumva ari ubwa mbere bari buze kwibaza wa mugabo mwarabyaranye dufitanye abana batatu b'abasore twarabyaranye oya twaratandukanye ariko noneho kubera biriya byaje by'intuza bya jenoside urabona ko abantu batatanye niho rero duherukana ubu ndabana n'abarezi njyenyine bo barahari ni abasore ariko noneho ntabwo bari mu rwanda nigemba hano njyenyine ntabwo uraza kuduha ubutumwa imana yaguhaye inyuma tuvuye kuri dative njye nitwa Mukantabana dative nkavuka mu karere ka Karongi umurenge wa Mubuga ndi umwana muto cyane najyaga gusengera muri mu Gatulika n'iwacu mu rugo bari abantu bakunda imana cyane babitaga kwa Yozefu na Mariya bagahora basenga igihe kigeze nkahora numva buri munsi ko hari abantu kera batumwaga noneho nkatekereza igisekuru cyacu nkurikije kwa papa kusubiza hasi hafi ugasanga nta n'umwe wigeze atumwa nk'uko kera batumwaga ba Eliya ba Mose n'abandi benshi bakoreshwaga ku mana noneho nkatekereza nti imana nifite imyaka umunani ngenda nkura ngira igitekerezo cyabyo ngeze mu myaka cumi n'ibiri noneho ndatoteza cyane imana wambabariye padiri yasoma misa nkajya nkururuka nkagenda imbere ye nashaka kumwegera cyane noneho ndavuga nti imana mbabarira
umfashe nanjye muri itsinda turimo ry'abantu b'iki gihe turiho ndakwingize ngo natwe utoremo abatumwa ariko mu buzatuma umbabarire mu buzatuma nanjye uzantore nanjye ntumwe nutanantuma uzamvugishe nubuko uko kiravugishaga abandi igihe kigeze rero ndakomeza ngasenga ninginga Imana ninginga Imana niyo Ni iwacu bakunda gusenga nka mama akunda gusenga cyane akavuga ati akavuga isengesho ryo kubanga amagufa ya Yesu babarabara amagufa bakayabara nkumva ikintu barebaga amagufa bakayabara uko bamutabirizaga kizingo cy'amahwa amaraka wawe akambaza ngo narijwe n'iki sengesho irangiye none nkabwira nti yewe Yesu mubonye wamunyereka nange nk'iki giye niba koko yarazutse akaba ari muzima nange nkajya mukurikira akajya nganiriza igihe cyarageze nkakomeza ngenda gutyo hari n'iminsi wacu bampamagaraga nagiye mu mwihero wo gusenga bakagira ngo ndaho gusa umutima wagiye uri ku mana bakambwira ati ngwino tugutume nkagenda niko gusa nkabagiraho ndetse arimo bakabanca imigani ngo ariko wabagitita kitavuga nahubwo nabaga nibereye ku mana ntekereza nti mana wadukoresheje wadutumye ari byo bimbamo mu mutima wanjye niho nahoraga n'abantu nkuko turi benshi nkuko nakoraga ku byo nsigara inyuma cyangwa ihuta cyane kugira ngo nkunde mbaze Imana ibyo nabibajije nti se mana uzansubiza ryari igihe cyarageze rero haza kuza abana baza mu rugo iwacu ari mu kagoroba bakundaga Imana n'abasenga haza itsinda ry'abana turasengana mu rugo twari dufite inzu ebyiri hari inzu yitwa iy'abana nini hakaba n'inzu ntoya ingana nk'imidugudu y'ababyeyi dukora itsinda ry'amasengesho turasenga mu gicuku hagati dutoranywa turi abana bane muri iryo tsinda harimo abana babwirwaga rwose tukabona Imana ikubavugisha nanjye ntoranywamo muri abo bana bane ku iteka dutoranyije ngo kandi ubutumwa tugiye gutangira ngo buzakwira ku isi yose numva ndanezerewe nta no kuryama twakomeje kora duhimbaza Imana turirimba twishimye dusenga mu gitondo kare kare butaracya mu musiki iteka ratubwira ngo ni mugiye gusengera hari umugabo arutwe hafi yacu ariko muri kilometero imwe n'igice ati ni mugiye kumusengera bahoraga bamwegetse ku irembo ryiwe ahantu hari inguni ku irembo ry'umusozi aho umuvutsukana bakamukenyeza umwenda ubundi bakamukoterure intoki zarabayikoha n'inzara yaranagobwa ururimi yararema yarayina bayikirage gihe kigeze rero mu gitondo kare turabyuka nabo bana twari abana 14 harimo na musaza wanjye nkurikira witwa Vincent turagenda tugezeyo uko tugenda usanga mu gine byiri bimaze kumwegeka bikingizi yawe ari umuzi y'abakungu nkinga bamwegetse tuhagira amaze kumwegeka turangije turasenze Imana yaduhaye imbaraga gusenga dukora agace k'akaziga nko muri metere ebyiri tutamwegereye tugezeyo tumaze gukora agace k'akaziga turi babandi bane batoranyijwe n'injoro abandi bo bari ku ruhande n'ababyeyi bahuruye bafite abana batigeze bazana imetso zo kubahekamo ubwo turasenga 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 dutabaza mu ijuru imbaraga y'Imana niyo yadukoreshaga twitwumva ko ari Imana koko turi kumwe igihe kigeze tujye kubona tubona aranyeganyeze ntabwo anyeganyegaga hari umeze nk'uwegeka igiti cyangwa ibuye cyangwa iki tubona aranyeganyeza aranyeza ingageze arangije arahaguruka nk'akanyara k'umutavu kakivuka kakabasha gutera intambwe ya mbere gahagaze noneho igihe kigeze noneho giye muri gihe kuko ndi umuntu ngira imbaraga nke mpita mvuga nti Imana baradufunze nicyo kintu nabuze mbere baradufunze noneho Uwiteka arambwira ngo nyaboneka ngo ntabwo mwabibwiwe n'injoro ngo ciceka ngo tuza ngo gukomeza usengane n'abandi ba turasenga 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 noneho haza n'indirimbo turayiririmba igitero cya mbere turakirangiza tutigeze tumenya na rimwe ari indirimbo yo mu ijuru noneho turikiriza inyikiruzo ya kabiri itasa n'iyo twikirije bwa mbere noneho bikankurura ku mutima ngakurura nkagira ubwoba ariko iteka ati humura nkumva akayaga kambwira ngo humura humura ngo humura ahubwo nimushikame musenge umugabo arahagurutse kwakudigadika kuravuyemo arahagaze neza noneho turamubwiye tuti ngwino tugende tujye kugurira fanta turagenda tujya ngo tumujyane ku gasantre turagenda twacaga haruguru y'iwacu tugera ku gasantre turagenda tuca ruguru y'urugo ku muhanda wundi wari uhari utaruca munsi y'urugo ujya cyangwa ngo arundi wo haruguru wishami nyine nk'uko imihanda yagiye yongerwayo ku mpande tugeze mu gasantre turabwirwa ngo
abantu bagiye kubwira abayobozi ngo twishe umutekano kuko abantu bose bamaze kumva iyo nkuru kuwo musaza ahagurutse cyari gitangaza gikomeye cyane ku musozi ko aramaze imyaka myinshi atavuga adahaguruka n'abanyirugo rwose barabiyobewe noneho tumaze kubwirwa ko tuje gufungwa turasenga cyane noneho tuza kuzamuka tujya ku kahanda kashamikiye kuri uwo muhanda kajya ahantu hitwaga kuri foyer no ku kagari kuri segiteri twahitaga kuri segiteri turangije uwo musaza nawe turazamukana ahantu hegutse gake ngiye kubona mbona nasigaranye n'uwo musaza agiye nyine gusa bamani bose bari kure yanjye numva ijwi rimbwira ngo nimukore mukano yarataravuga ngiye kumva numva simana narubahaga cyane kera navuga simana unda kora umuntu w'umupapa mukanwa kuko gusa namukora mukanwa kubera iki noneho umusaza wanjye ari muri metero nkenye kure yanjye nta namuruzi ngiye kubona mbona araje arihusa aranyegereye ngo icyubwiwe gikore ngiye nari mugufi uwo mupapa ari muremure ngiye kumva numva ndazamutse n'ubusa akaboko karazamutse hejuru ngo ningire urutoki gutya nduhine nkore munsi y'ururimi ngo ndwegure numva ukuntu nazamutse ntabwo nkuzi nazamutse gutyo nsamuka mba muremure ndeshya nkawe sinareshya nkawe neza ahubwo naramushyikiriye noneho mpita nkoze urutoki munsi y'ururimi urutoki numva ravuze rugo rurimi ruragobotoka numva ravuze murakoze bana ba murakoze ubwa mbere ryagenze buhoro ubundi nta wundi wanyegereye na musaza wanjye yari yahise yigendera arangije ubwo abapolisi baraje mu modoka ya komine uko zari zimeze n'ubu zirahari zifite kabine imwe ariko inyuma hari aho bashyira abantu ngo bicare barayizanye maneko araje azanye imodoka y'isuzuki yari yitwa isuzuki ifite aka bashyira ipine inyuma barangije ubwo araje baraduhuragwa ibikoni buri umwe na polisi baraduhuragwa ibikoni baradukubise barangije wa mugabo we bamushyize muri ya modoka ya maneko maneko yari uyobora prefegitura niko cyari twabyitaga na burugumesitiri nyine wa komine polisi nyine badushyizemo none baraduhuraguye ibikoni binini cyane baraduhuraguye kandi twarubyiruko gusa ariko ntibitaga kuri ibyo bagira ngo nyine umutekano uboneke abantu bose baramaze kuzuraho baruta abatumiye mu nama ni nk'ibirori bikomeye cyane ubwo rero barangije batukuriza imodoka batwicazamo polisi baradukikiza wa mugabo ubwo bamushyize imbere ntitwongeye kumenya ibye baramujyanye tugiye uko batwambika amapingu ubwa mbere nari mbonye amapingu sinari nyaza bakayambika bakatwambika akifungura ku nshuro ya nyuma haza ijwi rivuga ngo mana tubabarire tugere tube imfungwa za kristo ariko tugereyo tugaragaza ko turi imbohe za yezu ubwa ya nyuma na nyuma hari abana nyine bari bayambitse agerayo bakiyafite tugera imbere y'agashu noneho uko yifunguraga abapolisi twarabwiraga nimwakira amapingu yanyu bahinda umushyitsi bati mubona twatwaye bose muho twajyanye bose kubw'umutekano ni ubwa mbere tubonye abantu nk'abo ahubwo bana ba mujye mudusengera harimo umugabo w'upesi yohana ni nabyo ari umwana muri batisimu witeranywaga nanjye datiwe noneho harimo mubyara wanjye nawe yitwaga buregeya idiso kwa marume nawe yaravuze ati noneho n'abandi bose bati mana yanjye ni ubwa mbere tubonye abanyururu nk'abo nimutubabarire ahubwo mudusengere twagezeyo imbere y'agashu nta mupolisi n'umwe twabonye n'umushoferi ntawe twabonye barigende hasigara maneko na burugumesitiri gusa ubwo rero icyakurikiyeho ntabwo batwinjije mu gashu ahubwo baraje umugabo usinze wakwereye indembo n'ubwa mbere nari mbonye indembo baratubwira ngo nitwiyambure nta mukobwa utangiye kubyibuha nari narabyibukiye mu rugo rutanga amahoro noneho narabyize umubiri utengerana noneho yewe ngasenga niyerekezaho imana kuko ko bari kundamagira ntabwo nzabigenza ngiye kwambara ubusa imbere y'abantu noneho nawe ufite umusore wakoraga muri banki komerisiyani arije ntigahore ndi imbere yawe ubwo ubwenge bwa muntu bwagarutse noneho usengere ko ndangije turasenga twese noneho mubabanje ndavuga imana duha ubwambure bwo hejuru ubwo hasi turetse imana iratubabarira kuko batwambura hejuru baraturyamisha imbere y'agashu 14 maneko yambara imbaraga ikomeye
y'umwanzi afata ya ndembo agajya simbuka mu kirere akubita umwe umwuka gahera umuntu ya wa mbere yakubitwa akagara urwenge imana ikaduhijwe rivuga ngo yarababajwe iryo jwi warirangiza ugahumeka ubwo warirangizaga bageze kuwa gatatu wowe uru wa mbere buri wese aherekanye gutyo uwa mbere niba kubiswe arahemuka kuwa gatatu uwa kabiri niba kubiswe arahemuka kundi haciyemo umwe kugeza ubwo twese batarangije barangije tufata imyenda turambara bakingura agashu tujyamo ubwo niwo musaraba bakubise bakubise igihagaze inyama zirabyuka bakubita n'igitambika inyama zirabyuka umusaraba ishushanya mu mugongo ahubwo arakoze kunyibutsa nuko twakubiswe uwo musaraba tumaze kufata twitwa twinjira mu gashu inyama ariko zibyutse z'umusaraba musaraba mu ndembe ihagaze n'indi itambitse ubwo twinjiramo ari inyama tukakomeza kwisengera turasenga turangije igihe kigeze baraturekura turataha tukajya duhora tujya gusenga mu gitondo twasubiye iwacu basigana umwana gatarina aho akomeza kunyeganyega icyumweru kirangiye baramucyura bavuga ati atarya tanywa ati ibi turabiyobe padiri rero wari waragiye mu mahanga musenyeri Gasore Ludovico wari padiri wacu mu batubibaraga bari benshi ariko niwe wari waragiye i Roma agezayo haza barangije inama bageze ku kibuga haza umugabo aramwegera ati niko uri umushumba ati ndo umushumba ihutire intama zawe uyobora zihute kujya kutabara zigiye kubabazwa nibwo yasaza mu bana twagendaga gusenga mu gitondo yarembuje mu mwana amuhamagara arabimusobanura uko twasengaga mu kiriza dusubiye rero buriyo nyuma yaho uwo mane kwadukubise nawo yagiye gufata ibyo kurya biranga muri hotel Kibutsi yari ku Kibuye agiye kunywa biranga agiye kurya biranga agiye kuryama biranga ahita yambara aragenda ajya kuri paruwasi ya Mubuga ageze ati nimumbwire ko abana nakubise bapfuye ko numvise ko ari kuri paruwasi yanyu padiri ngo yakoze kuburyo hari gahunda zo gusenga Imana igaha umugisha sinzi uburyo bamukoreye bamusengera asubira mu rugo rwe ubwo rero nyuma yaho niho twakomeje isengesho rirerire kugeza nyuma twimutse rero nyuma simbutse byakomeje kuba birebire tukomeza gusenga uteka aravuga ati nzabatatanya gutatana kwabayeho turatatana jyewe nzino nshaka umugabo nzino maze gushaka umugabo njino hakomeza rya sengesho abana bakaza mu matsinda dusenga umugabo wanjye namugara nti wubatse inzu twabaga mu icumi ntubaka inzu ariko uwiteka aravuga ngo aho dusengera hashyira ahantu urukuta rwabariya n'urwahantu ntabwo twabona isare abahariya n'abahantu tujye dutereka itara dusenga turasenga turasenga nari narahawe impano yo gusengera abarwayi bagakira igihe kigeze rero nyuma yaho haza hitata nayo rya jenoside uyu wanjye arataha ubwo nkomeza gutyo muri jenoside ubwo nkomeza gutyo igihe kigeze nkakomeza nsengera mu butayu nsenga najya ahantu nshinzwe akantu ko karimo ko kureba umurimo nshinzwe saa yine nkajya mu butayu saa cyenda nkajya mu butayu nimugoroba nkahabwa icyo nsengera umunsi umwe ntamenye umuceri imana yambwiye ngo nsenge naraye ubusa saa sita ngiye kurya imana imbwira ati harabona ugiye gusengera basengera ndanga ntindashonje rwose mudaharanyeganyega ntamenye umuceri intete imwe iragenda igera niho cyagiye nababwiraga igihe kigeze rero ndatabaza kagaciri karazamuka gusenga senga senga ndangije gusenga nsubira aho nagombaga kujya nza kurya nimugoroba kandi ikimenyetso nari nabwiwe naje kukibona imana impa imbaraga nyuma yaho rero tuza guhura n'uyu muvandimwe witeka akajya mbwira icyo dusenge icyo dusenge icyo dusengera kandi ngasaba witeka akavuga ati musabe ubwoko bw'imana ku isi yose ikindi tugasaba imbaraga mvajuru amaso amen ibicu ubwenge mvajuru ni ibintu twahawe gusabira gusaba ngo tubisabe tubisabire n'abandi imbaraga mvajuru ubwenge mvajuru n'amaso amen ibicu ubwo rero nyuma yaho tugasenga tugasengana igihe kigeze tuza guhurira hamwe nkabwira icyo basengera imana ikakitubwira tukabwira ngo amanota duhaye si yo nidusubiremo tugasubiramo ariko mu gihe gito ubundi tukabishobora igihe kigeze twari dufite amatara atatu hano bubatse amashuri iteka dukorera imirimo n'ibitangaza dukomeje rero uyu nguyu akomeze ababwire uko twakomeje n'ukuntu yagize amayereko gusenga imana hanjya mu butayu nkagira gute rero kiragera kigeze w'ibihumbi bibiri noneho ninjoro
niho nagiye mayerekwa saa sita z'ijoro oya ibihumbi bibiri saa sita z'ijoro niho nagiye mu mayerekwa urabona ko iriya ndirimbo twatangiriyeho ndagukunda Yesu kuko narayikundaga cyane nakundaga Yesu nkakunda n'iriya ndirimbo imuvuga narayiririmbye ndayirangiza ndangije nyine nshyiraho rya sengesho rya data wa twese uri mu ijuru ngiye kurivuga nibwo noneho numvise imbaraga ikomeye nk'amashanyarazi inyirukamo umubiri wose noneho amvugiramo ntangira noneho ni ukuvuga ngo iyo mbaraga yamaze kungeramo natangiye noneho guhinda umushyitsi noneho nari ngiye kuvuga ngo data wa twese uri mu ijuru noneho numva ngo uwiteka uhabwa icyubahiro uwiteka uhabwa icyubahiro hamara nk'iminota itatu cyangwa itanu noneho arahindura aravuga ngo Yesu uhabwa ikuzo nanone bimara nk'iminota itanu cyangwa itatu amaze kuvuga ngo Yesu uhabwe ikuzo akurikizaho ngo umwuka wera ushyirwe hejuru ngiye kubona kuko nahindaga umushyitsi ntabwo nari nkiri wa wundi none oya iyo uri mu mayereko uba wahinduye noneho ngiye kubona mbona imbere yanjye umucyo ukomeye cyane ntabwo nari nkiri kuri iyi si ngewe oya noneho ngiye kubona mbona Yesu rero aje ari ku musaraba aza ari ku musaraba aza ari ku musaraba aza anyegera nka kwa kundi filimi imeze izi kwegera noneho aza ahagarara nkaho ngo ngiye kugutuma mu isi nshya ibyo mu isi nshya ngiye kugutuma noneho urumva ko bwa butumwa nabwirwaga nkiri umwana bugarutse ngiye kugutuma mu isi nshya sinzi ibyo nzatumwa ibyo ari byo mbere noneho ngo nk'uko Pawulo yagenze ibihugu ijana na mirongo itanu amuvugira ngo niko nanjye nzagenda none ndamubaze se mwami ko ncumbagira nagera hehe ncumbagira arambwira ngo ntabwo uri igicumba uri muzima ubwo ariko noneho nkumva amajwi noneho hejuru abisikana bavuga ibya bibiliya urumva ngo ibisema bine uretse ko bimaze kuko ni mu bihumbi bibiri n'icyera hari amajwi hejuru avuga ngo Yesu uratsinze nibyo nabashije gufata noneho ubwo ndangije arangije ngewe ikintu nakoze ikintu nyine amaze kurangiza bamaze guhererekanwa amajwi hejuru nge nahise ngo igihumure nikwita ku buriri kuko nariho narindi nariho nari mfukamye noneho ndasinzira ariko bucya navunaguritse nyine kubera kwa iriya mbaraga irakomeye no guhinda umushyitsi noneho bucya navunaguritse ndabyuka njya kugira ngo nongere nsenge ya mbaraga ingarukaho ingarutseho nanone ntangira guhinda umushyitsi ariko noneho bitari cyane ariko ndasenga ndarangiza nza kubwira noneho uyu rero noneho ndavuga ngiye noneho kambayeho mubwire ibyambayeho ati ubwo ni uko bimeze nanakomeje noneho ubwo nkomeje ubwo noneho si igihe wari ukivuga rero noneho oya noneho abantu barahurura kuko niho hari hajemo indimi noneho bakavuga nta ndimi nagiraga reka da nari nahindutse nyine ku buryo bukomeye naho ni ukuvuga uwari wanjemo marayika Yesu wari wanjemo noneho indimi noneho abantu baje bisurumva ko bahuruye
bati noneho baramuroze yarasaze abantu barahura bakajya biruka bari iwanje bo noneho ubiteka kuko iteka aravuga gutya ntumuza ishwi nkuko turimo tuvuga naravuga uretse kujyumvira umutima we yakuvugisha umwumvira hano bo bakakwita umusaza bavuga ko bandoze kuko iziriya ndimi kubera indimi naho rero ziriya ndimi ni ukuvuga ngo ni ikimenyetso yabaye kitari kinsanzweho cy'ukwantumye nka kuriya ba Yeriya bari bafite umwitero Mose afite inkoni nanjye rero ikimenyetso cyari kiruriya rurimi ariko noneho ntabwo ari rwo ruzavugwa mu ijuru ni ikimenyetso kitari kinsanzwe gusa ubundi mu ijoro ni bishya uko mbaho noneho ibyavuze hano ku musozi bikaba birabayobera abantu noneho barahurura ibivuzwe hano ku musozi bigahita biba barahererekanya rero abantu hirya no hino bakaza ni ukuvuga ngo ubiteka akababwira ibyo yababwiye bakabibona abantu batangira noneho kujya bavuga ati urari umusazi batangira kunyoneshereza imyaka baratsemba ubiteka ati ngiye kubahana arabahana kubahana ni ukubyica ari umuntu duturanye arazica pe amatungo ye inturira avuga kuri uyu musozi icyo avuze niba ubwo aho maze kuko ndi mu mayereko aho nta mbaraga nifite kuko sinaryaga iminsi 24 nta kurya niyo wamaze yaba urarya se nta kurya ntusonze iminsi 24 ya noneho abaje niba aje ari umurozi ntabwo yakandagiraga mu nzu yavuga ngo uri umurozi genda niba kuko habaga idirishya kenshi rikinze abantu bakaza inyuma kukumva yarababwiraga n'amazina yabo ibintu bireberana kuri uyu musozi tese koko iriya mbaraga none bwoko ki kavuga ko ari umusazi none se umusazi se yamenya noneho n'abari inyuma badahari cyangwa se aba yego Yehova disiko fitiko two pa icyubahiro ni icyawe mu isi no mu ijuru aleluya amen yego no witeka wavugaga niyo mpamvu rero yababwiraga ibyabo byose akabarondora kuko ni uri mu ngire kandi kuko ni ubwo rero noneho igihe cyarageze rero amayerekwa nyavamo rero ariko nyavamo ariko noneho abantu bamaze kuba benshi benshi cyane kuko ibyavugwaga byarabaga ikigiye kuba kuri umusozi akakivuga kikaba bati noneho rwose birabayobera ubwo noneho batangiye rero kujya bahererekanya amanomero ubwo navuye amayerekwa iyo minsi irangiye ntangira no kujya habona ntangira gufata icyondya ariko hari umunsi umwe nagiye mu masengesho nyamara mu minsi itatu noneho yavuyemo asanga abana batetse nshaka kurya rwose nabonaga ari ibiryo biryoshye uwiteka ati ntubirye ntindabirya ntindabirya ati ntubirye arangije rero ubwo ikintu yankoreye neza nuko narabitamiye kuko noneho ntabwo yatumye noneho imisa yihura ngo ntapfune oya noneho arangije ndasenga rero mu mutima uwiteka mwami mbabarira mana yanjye mbabarira ngo bicire ndabicire ngo wambonye nakubonye ngo nturebe ko nkugize nti ngo niko nagize intare Daniyeli bamaze kumujugunyamo ngo nahise nzibumba umunwa
Bom. Uko rero twarakomeje. Noneho abantu baraza hirya no hino. Ariko none icyo gihe ngo ni ntama zashakwaga. Itsira ntama. Zashakwaga. Kuko urumva ko guhanura urabona ni bibiri. Guhanura ko kanya kuvuga ubutumwa bwa ko kanya kubahanurira. Noneho kwandika ibitabo. Noneho birarero byo guhanura kababwira ibyabo byatumye abantu noneho baba benshi bakaza aho turi bakaza aho nabagande urumva noneho iteka akababwira noneho bamenye uwiteka noneho kurusha bo kuri uyu musozi na nubu abantu baraza cyane baje gusengera pe abantu bamwe bakaza bakarara n'abapani ko tari iki abari bo bose tugasenga bo noneho ubuyobozi bugize ujye bavuga ati murara musenga murara muvuga tuzabafunga uwiteka ati ubivuze arambira kumusoza agahita ngo kwamukura ibintu byaratugiriye nuko imana yije imana yarigaragaje kuri umusozi cyane bikomeye kandi no hirya no hino ubwo rero twatangiye kwandika tubishyira kuri Facebook kuko dufite ibitabo byinshi turabifite ariko noneho ahugura ziriya ntama ziri hirya noneho rero bamaze kuboneka nibwo noneho yatubwiye rero ngo twandike nanone ari nabyo bino ngo ijuru ndasoma dati agomba kubona neza umuntu ijuru ryaritegereje arabonetse marayika wundi ari nawe ijwi ry'ubuhanuzi niwe urimo uduha ubutumwa ngo tububagezeho marayika wundi ari mu byahano umuntu uza mu byahishuro ngo nk'uko yagiye atuma abahanuzi be bakavuga ibyo batumye bakabibagezaho mu nyandiko cyangwa mu magambo y'ako kanya nkaba Mose, Eliya n'abandi bose bari muri Bibiliya. Muzi ko Bibiliya ari ijambo rye ritavangiye ngo uretse yuko igishyitsiyo kije ntimukimenya. Nka Yesu wavukiye muri mwe ntimwamumenye kandi muzi ko azaza ari we Mesiya. Mesiya rero ni we ubabamo, ni nawe Mwuka Wera ukorana na Se. Kuko nibo baremye umuntu itangiriro gice cya mbere umurongo wa 24 niho biri ni mu bisoma muzabibona nguwo muntu rero atarakora icyaha yatungwaga n'imbuto amaze gukora icyaha nibwo yatangiye guhanwa akajya arya yishya kuya kwiyuha kuya rero ni ukuvunika umugore n'umugabo rero icyo yahise abagenera ngo none rero igihe kirageze yagennye isi n'ibiyuzuye abivanyeho kuko umuntu washakwaga usa nabo arabonetse ibikorwa nibyo bigaragaza abana b'Imana nabyo bigaragaza abatari abana b'Imana kuko abafite urukundo nibo bana be abatarufite bafite se kwabo se wabo baramuzi nta kubitindaho kuko abo ngabo bararimbutse kuko muri Bibiliya ye yabibabwiye murebe mu byahishuwe 21 umurongo wa 8 birahari mu bisome abana be rero bamwumviye dore ibihembo byabo nibi hari ikiciro cy'abami n'abatambyi nicyo n'icyo abavuga butumwa bafite guhamya nko kwa Yesu bayowe n'amategeko y'Uwiteka niyabereka ibyo ashaka ku muntu yaremye akabereka n'ibyo yanga kutakurikije abami n'abatambyi bafite ibyiciro bibiri hari abanyuze mu rupfu ubu ngubu basinziriye hari n'abahinduwe n'abazahindurwa abo bose rero babanye na Yesu kuko Yesu nawe yanyuze mu rupfu ariko we arazuka asubira kwa Se amwambika imbaraga agaruka ari Umwuka Wera aba muri mwe ariko ntimumumenye akomeza imirimo ye yo kubigisha abereka ibyanditswe byera ariyo Bibiliya akoresha abahanuzi none rero akabacyuye igihe mu batarigeze bamumenya
ubamenye akaciro kamaraso ye yabageneye yabameneye akomezanyije nabamwumviye bakamenya agaciro kamaraso ye yabameneye abo bari muri we nawe akaba muri bo nk'umwana na nyina cyangwa umukwe n'umugeni akaba ari nawe ryabuye abubatsi banze kandi ryo rikomeza imfuruka iryo buye n'iryo buyere ibyo buye niryo rikomeje kuko ni Yesu ukomezanyije n'abantu be kuko bavuye mu maraso ye abo nibo yakikirije se ariko atanze imbabazi kubari hagati na hagati batatsinze kandi batagomba no kurimbuka hamwe n'abana batoya batuje imyaka yo guhanwa kuva ku myaka 25 gusubira hasi nkuko ku isi bataruza imyaka yo guhanwa babihorera muri Bibiliya handitswe ngo nkora abana gukiranirwa kwa basi ariko Yesu we yasabye se kubababarira kuko icyo asabye se arakimuha ngo bo mu isi ya mbere ntago bazazuka keretse Adamu na bariya kubashya Imana ba Seti Adamu azahoberana n'Uwiteka amwereke Yesu kuko Adamu atazi Yesu amwereke abo yaroshye kubw'icyaha cye ko Yesu abaruhoye kubw'amaraso ye icyo gihe mu ijuru hazaba impundu n'ibyishimo cyane abantu bazava ku isi bazaba barusha agaciro abamarayika kubera intambara banyuzemo bakitsindira aho mu ijuru rishya rero n'isi nshya imyambaro yabo ni imyeru ari nayo mibiri yabo imibiri yabo izaba igizwe n'amazi abami n'abatambyi rero bazahindurwa bo bazaguma mu ijuru ijuru rishya n'isi nshya nibo bazajya basimburana kuramya Uwiteka abo mu isi nshya bazajya bazi imbere y'Uwiteka ku mboneko z'ukwezi bakanywa kuri ariya mazi y'ubugingo abana bato rero hari abafite ababyeyi babo batsinze hari n'abandi bato rero bati bafite ababyeyi babo barimbutse Yesu yabagiriye imbabazi rero kuko bo ntacyaha bakoze muri Bibiliya rero haranditse ngo nkora abana gukiranirwa kwa base Yesu rero we kubw'amaraso ye yabameneye ngo abavanze n'abandi bana bato abo bana bato bazaba mu ijuru ngo kugira ngo Uwiteka nawe abone incuke aheka abanda bakikire nk'uko umubyeyi akikira abana be ngo Yesu rero niwe nzira y'ukuri n'ubugingo nta uzagira imbere y'Uwiteka atamuzanye ngo Uwiteka aravuze ngo nyamwanga kumva ntiyanze no kubona umuntu wese urimbutse arizize ngo yabashyize amategeko imbere abereka ibyo akunda n'ibyo yanga abaha umwana we arabambwa kugira ngo umwana w'umuntu abohoke ngo abataramwumviye rero nibahanye abatamuzi bo nta rubanza afitanye nabo nta n'ibyiza bafite imbere ye ntazabazura bazamera nk'abo kwa no abamuzi rero ntibamwumvire nibarimbuye bazashya kandi ntizabatabara kandi ntibanapfe kuko urupfu ruzaba rwakuyeho murebe Yesaya 66 murongo wa 24 bazaba ari inyo zuzuye amazi ashyushye cyane nk'uko ibyaha bisumbana ni nuko n'umubabaro n'ububabare bwabo babo bantu barimbutse buzasumbana abo Yesu azajya ageramo ni bariya bo mu ijuru no mu isi nshya abo mu ijuru ni abahinduwe nicyo cyiciro cy'abami n'abatambyi n'abana batoya gusa abandi bose banyuze mu rupfu ni mu isi nshya ariko isi nshya n'ijuru nicyo kimwe icyiciro cy'abami n'abatambyi ntago bazarya bazajya batungwa n'ubwiza bw'Uwiteka isi nshya nibo bazajya bafata ku mbuto ariko bitari cyane n'Uwiteka rero ubibabwiye akaba arimo abituma bariya basukiwe umwuka bari muri Yoheli igice cya 3 murongo wa 2 kujya kwa 5 abo banditse muri Yoweli ni barimo atuma kwandika
ibyo mwisinzi mwabonye ko yabasukiye umwuka we niwo marayika wundi uri mu bakoresha warimo abatumaho rero akaba ari mu kagatare Winifred akaba ari mu kigero cy'abakambwe nkuko yatumye Elia Elina White akababwira iby'intambara ikomeye muzajya muhurana nabyo kandi mwarabibonye akaba abamenyesha ko mwisi nshya rero mutazongera kororoka ariko kubyara kuko nta bitsina bizaba bihari muzaba mfite ishusho yanyu ariko imibiri yanyu imeze nk'iyaba marayika ari nayo myambaro yanyu kizabatandukanya na amakamba na manyenyeri amakamba ni imirimo mwagiye mukora mugirira bagenzi banyu neza mubaha icyo kurya ari abashonji cyangwa mubambika abambaye ubusa amanyenyeri rero niyo n'abavuga butumwa bagiye baha abandi utumwa murebe Yesu arabagiranamo Elia na Mose navuga butumwa nabone ko bizagenda ari abavuga butumwa ba mbere n'abahinduwe ntatandukaniro abo mu ijuru rishya n'isi nshya nicyo kimwe ibizima bine bizaboneka cyane mu isi nshya hamwe n'abamarayika bazajya bajya hose mwumvise ko ijuru rishya n'isi nshya ari cyo kimwe umuntu uvuye mu maraso ya Yesu azaba abisumbye byose kubera ko ingingo ze zashenjaguritse kugira ngo uwo muntu aboneke n'umwana we nyirizina kuko yavuye mu maraso ye yemeye gusiga ubwiza bwe bwo mu ijuru akurikiye umuntu we yiremeye ari kumwe na se none uwo muntu arabonetse impundu ni nyinshi mu ijuru Uwiteka niwe ubagejejeho igihe cyo kuzamurwa kwanyu rero hazaba hariho intambara hirya no hino muzazamurwa kiriya gihe isabato itangira izuba rirenze n'umuririmbyi uzi umwuka yarabibamenyesheje ngamije iby'igihugu cy'igikundiro indirimbo y'151 iri mu ijwi ry'ubuhanuzi ry'umunsi wa karindwi ariyo sabato y'Uwiteka ngo kuko niyo yaruhutse nawe murebe tangiriro kabiri murongo wa mbere kugeza kwa gatatu ahasigaye mutegereze impanda bidatinze Alpha na Omega ni wowe bagejejeho hari abadukurikiye nonaha bumvishe iyi message cyangwa se ubutumwa Imana itambukije ishaka ko abantu bakurikira ari benshi kandi idashingiye ku idini runaka uyu musozi ni umusozi mumaze igihe kitari gito ntekereza ko ibintu byinshi Imana yababwiye kuri uyu musozi kandi n'ibindi mutubwiye ko tuzagaruka hanyuma kandi nanone hari abantu hano dushobora kubaza mutubwire ibya abantu bakecuru bari kuvuga ibintu by'Imana wenda nabo bafite ibyo bashobora kudutangariza ariko nagira ngo mbabaze kubera ko mukorana n'umwuka w'Imana mwebwe inaha ntago mwakunze guhura n'imyuka y'abarangi bavuga ko hari imyuka y'abarangi yakunze kuba ahantu hamwe na hamwe abantu benshi bakajya no gushaka abantu ngo babasengere kandi ari imyuka y'abarangi atari n'umwuka w'Imana benshi bagakunda no kuvuga ko bakoresha Bibiliya bakoresha ijambo ry'Imana ariko bakorana n'imyuka y'abarangi noneho nkavuga ni none abantu badukurikiye muri uyu mwanya bashobora kwibaza ngo ntimwigeze muhura n'imyuka y'abarangi Bo noneho mbere na mbere wumvise intangiriro y'indirimbo kuko indirimbo ni ikibwiriza mu butumwa ndagukunda Yesu ndagukunda abarangiri bavuga Yesu sibyo kuko icyo kibazo nanjye nagiye mpura nacyo bakambaza batese abarangi ni idini ndahura ni oya abarangi ntabwo ari idini nabavuzi ntabwo ari idini mwebwe muzakurikire muzumve ko bavuga Yesu kuko Yesu ntibashobora kumucisha mu ijwi ntabwo bishoboka abarangi bavuga Imana abamarayika ariko ntibahingutsa Yesu kuko ye baramutinya n'ibishoka ni ukuvuga ngo hano wumvise ko indirimbo twatangije
ari ndagukunda Yesu mwumvise ukuntu twagiye tubana nawe ukuntu Imana yagiye duhugura mwumvise noneho rya sengesho rya data wa twese uri mu ijuru mwumvise noneho iriya ndirimbo uruwera uruwera no mu ijuru bavuga uruwera uruwera urumva twe n'Imana yo mu ijuru kuko ni marayika wundi uri mudutuma Yesu na se kuko no hano mwiyumviye ijuru ryo ryategereje arabonetse ni Yesu na se udutuma rero urumva ntabwo rero noraho yego yego Yehova dikehesi ngo mwumvise hari umurangi urimo ngo mu byo musomewe hari umurangi mwumvisemo ngw'imbaraga ya Yesu nishobora kwemera abarangi Uwiteka we abari bo bose baramuvuga ariko Yesu we ntabwo ari ikinisho ntabwo agomba gukorana n'ibiyo igomba kubya itorero itorero rye kuko hari indirimbo ivuga ngo abizera bose ni bo torero naho umwami Yesu akaba umwungeri wumvise abizera bose ni bo torero Yesu akaba umwungeri wabo Imana y'umugisha ko twasanze uri ku gitanda uharyamye uhamaze igihe kingana iki udahaguruka utajya hanze ese abana bawe muravuga naho bari mu mahanga buzukuru bajya bagusura maze imyaka 8 ndi mu buriri ntajya hanze ntanahagara none simpagarara ariko noneho abana ntabahari ariko rugo bigeze kunyuza amubaza kundeba ariko barungira barigendera bajya gushaka imibereho abuzukuru rero umwuzukuru ufite mukuru afite imyaka ngire ngo ni 6 sindiko ni 6 ni muto cyane urumva ni muto cyane bato nta bandi rofite abo bose n'abasore waho mu buzima gutera no kuretsa abavandimwe bamfasha bakaza kankuburira kauri anteje akana kankuburira noneho ko ninyo narazitunga n'abantu bakanafasha bakanafa ikoresha abantu bakafasha kampaka icyo kurya bakanyereza amafaranga nkagura ibiryo nkarya ntabwo njya sonza oya nta mukozi w'Imana uzikora amaboko oya ndagwakanishye nibyo rwose woya nuko ndiho ndaryamye nananirwa icara kongera nkaryama yego ngo ariko ngiye kuzahaguruka ku butumwa bwarangiye bugiye butambuka uzahaguruka yego hano ku gitanda yego ni ku iteka rimwe avuga uzahaguruka waje kugenda ko ndi kira nibi ntabwo mubizimo ngiye kuzaha mu ndirimbo bon ibi ni ibigeragezo ngomba guhura nabyo singomba kuvuga ubutumwa ndi muntuza mu munezero oye nkaba Daniyeli bariya mu bwo rw'intare ba Yohani mu ngugu y'amavuta cyangwa ku kirwa cya Posma hari yabyanditse imibi murya bya hatari mwebwe ntabwo mubimenya kubimenya ariko muri bibiliya biba bihari cyangwa bari abasore Saduraka na Benoza ntabwo ugomba gukora umurimo w'Imana woroherwe bishoboka reka tubashimire mwese dushimire n'abadukurikiye bose bari kudukurikira wenda n'abana bashaka gukurikira iki kiganiro n'abazagikunda bakagisangiza abandi Imana ibahe umugisha tuzagaruka ni kwiho muri TV nge nari kuzo Emmy nari ndi kumwe n'ababyeyi twamanutse turi mu karere ka Huye nabanje kuvana mu karere ka Nyanza ariko byarangiye baye mu karere ka Huye murenge umurenge wa Rwaniro akagari ka Nyamabuye
abagiye twa turi kumwe n'Imana bahaye utumwa bukomeye utumwa mwabwumvishe kandi ntekereza ko ibyo data avuga byose bizasora Imana imwe umugisha genari kuzo Amen.